Ndagusuje cyane wowe urimo kureba ino video nkuko bisanzwe kuri ino channel tureba uburyo bwiza wagenda ukoreramo amafaranga ukoresheje telefone cyangwa se ukoresheje mudasobwa yawe ukaba wakwinjiza amafaranga ukabyaza umusaruro internet uba ufite. So niba ukoresha wifi cyangwa se ugura mega buri munsi ukaba ukoresha mega mu bundi buryo butandukanye, ndakubwiza ukuri ko nukoresha ino application yitwa Free Cash, nukujya kuri Play Store ka downloading ino application yitwa Free Cash, ugatangira gukorera amafaranga ukoresheje internet yawe. So icyo bigusaba rero ni ukuba ufite internet cyangwa se telefone yawe. Murabona ko ino application downloadinzwe n'abantu miliyoni imwe kandi ikaba ifite rate zigera muri 4.8 kuri 5. Ino application ndakubwiza kuri nukora research nubaza abantu bagiye bayikoresha urasanga ino application ari nziza. So ikintu twari tugiye gukora no kubanza tugafungura account. Mweretse ko ugomba gufungura account. So ikintu cyambere ko numara gufungura account ngiye kwereka uburyo ino application uzatangira kuyikoresha ukinjiza amafaranga. So niba ushaka gufungura account usanga link muri description cyangwa se ujye kuri Play Store udownloading ino application. Icyo ukora rero no kuza kuri application ukareba muri application bakubwiye ngo udownloading. Murabona ko batubwiye ngo tudownloading ino application yitwa Ayoba. Ayoba murayizi ariko ahangaho urayidownloading, amara kuyidownloading kubera ko baba barimo kuyamaza ukagenda ukorera amafaranga. Harimo n'izindi application nyinshi nyine yitwa GGBet urayidownloading nayo ukabona amafaranga. Ahangaha usanga hariho instruction y'igihe ugomba kuyikoresha, ugasanga maze numara kuyikoresha uzasanga ahangaha muri ino application muri account yawe point. Ahangaha barimo kutwereka ko baduha point 25,200. Ano point uhita uyabikuza ukayabikuza akajya kuri account yawe. Point uba wemerewe kubikuza ntago ari menshi, ushobora kubikuza amafaranga yose ufite guhera kuri 0.5. Amafaranga ayo ngayo n'amafaranga 600 cyangwa 700 y'amanyarwanda. Ahangaha rero nuza kugira ngo uhite ubona amafaranga ako kanya makeya, nuko uza kureba muri description ukareba muri link yanjye akaba ari ukoresha ndetse bizakorohera. So uburyo ubikuza ukoresheje rero ni ukoresha cryptocurrency cyangwa se Bitcoin. Urabona ko amafaranga make wabikuza ari 0.5 dollars. So amafaranga makini na amafaranga amadolari 0.5 urashyize mu Nyarwanda usanga ari amafaranga 300 cyangwa 700 y'amanyarwanda. Uburyo bwinshi burimo ahangaha wakoresha ukabikuza, gusa ubwo nakwizeza ko bwihuta cyane ni uburyo bwa cryptocurrency. Cryptocurrency urabukoresha nk'ugiye ushaka gukoresha buno buryo bwa kabiri ahangaha handitseho ngo Bitcoin. Abantu bafite cryptocurrency wallet buno buryo ushobora kubukoresha ukabona amafaranga. Ndakubwiza kuri ko ino application iri legit 100%. Amafaranga ukoreyemo yose urayahabwa ndetse uyahabwa bitewe nayo wakoreye. So ayo wakuramo yose urayahabwa. So niba uri mushyashya kuri no channel ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe.